Niyo utangira kuza utarameze mu muheto ubundi bangaze. Imana asanga kubwira neza. Mwasi wumva. Bajya kubwira neza Umva. Mutujye muri byinshi. Dukunda na sinubizi. Urumva kuba mu buzima bwo kwibera ngaha gusa wenyine. Nta n'urongo ugira. None se mwana we umeze ute? Mama ndaho. Urakomeye? Ndakomeye. Nanjye ndaho by'iyi minsi nararwaye ndaremba, turemora muri buri munsi wese aho wagiye ni amahoro? Mama ni amahoro. Ni amahoro nubwo nyine akazi kaba katanyoroheye ariko ni amahoro. Ndabyumva. Yewe reka ubuzima turimo buzashira. Nta kundi tuzatwizera Imana hari igihe buri izabigenza neza natwe n'ubuzima tukabuvamo tukongera tukabaho uko kera twabagaho. Simbizi ariko wenda bizashoboka nta kadashira. Si kubonaho kugira ngo negure agatwe nanjye nkore ubundi nkora ahasanga. Dore na mushiki wawe uyu nguyu yirirwa nyicaye iruhande aha nta kintu abasha gukora, areba mama we gusa, ntabasha no kujya ku ishuri. Ufite ibibazo byinshi se? Mama ntabwo nabibura kuko niba ntari hano ukaba urwaye waraheze mu buriri, Keza nawe akaba atajya ku ishuri, ntanabasha kubona ubushobozi byibura bubasha kuba bwakemura buri kimwe cyose cya hano mu rugo, urumva mpangayitse. Ariko ubanza akazi ukora kakugoye mwana wanjye. Karangoye ariko nta kundi ngomba kugakora kugira ngo mbashe nyine kubona ibyo ngomba namwe kubaha kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza. Ntukigore, jya ukora ibyo ushoboye gukora mwana. Genda nanjye ejo nzakira, ndebe ko nanjye nabafasha n'uyu mushiki wawe, ndebe ko twazasubira mu buzima twahozemo, ariko simbizi biragoye. Nyine birangora nkagira agahinda kenshi iyo nibutse papa wanyu, mbese bigatuma ariyo mpamvu mpora aha hasi ntashobora kweguka ngo nanjye ngire icyo nkora. Ariko ntacyo uri mukuru buri mukuru, uzajya ukora wibuka ko wadusize ahangana mushiki wawe, urebe ko wenda wamufasha akagira icyo nawe yakora akiteza imbere. Mama nzagerageza, gusa ariko ndumva twareka no gukomeza kugorana tukakwiye kugasinzira. Ariko muri iyi minsi ndakeka ubaye uzaba uhari, tukazajya dukomeza tukaganira. Mama nzaba mpari uko biri kose, mfite iminsi itari myinshi ariko nzaba ndi hano. Nta kibazo. Ngaho mugende murebe uturimo muba mukora, ubu mufasha nawe dore amaze iminsi ari hano wenyine, munaganire ariko kwigunga. Ndabyumva. Ngaho mugende. Ubona mama byibuze muri ino minsi agenda yoroherwa. Mama ntakigenda mbona ari uko buri munsi aba ameze. Basi we muhorana cyangwa wamwerekeje kwa muganga, muganga yavuye ko mama indwara yiwe imeze uko. Muganga yatubwiye ko ari kugenda yoroherwa, indwara ye izagera igakira. Basi wibuka kujya umuha imiti yiwe neza kugira ngo byibuze turebe ko hari ikintu yazamumarira. Imiti ndayimuha neza kugira uko muganga yabimbwiye niko mbikora. Birumvikana ku ishuri ntabwo kijyayo. Oya,
jya wihangana. gusa mba mfite ubwoba ko mama nawe azapfa akadusiga muri ubu buzima turimo. Humura, tuzajya dusenga Imana buri munsi uko byagenda kose nawe ntazaducike hakiri kare, byibura tuzamugumane. ariko nizere ko aho uri nawe umeze neza. Nyine ntabwo biba byoroshye nyine gukora akazi ko mu rugo, nawe urabyumva biba bigoranye, rimwe na rimwe usanga uko ubyifuza ariko bigenda, ariko nyine nta kundi mbasha kubyakira kubera ko nzi ibyo nshaka, kugira ngo ndebe ko nabona ubushobozi cyangwa se udufaranga kugira ngo tubashe kurwana kuri mama. Ndumva ko byagenda kose nzagerageza uko nshoboye nawe ujye wihangana, turebe ko byibuze twakora uko dushoboye kugira ngo mama tuzabashe kumugumana. Ndumva rero nawe twamureka agasinzira n'Imana ari mu bitotsi, hanyuma natwe tukajya kureba ibindi tuba dukora nka biri byo gufasha. Edi ni sawa niko ko naherutse sinsiga nta rinete wambaye byagenze bite? Urwaye amaso? Amaso ko narwaye amaso. Niki Narwaye amaso, nagiye kwa muganga nuze sister meme niwe yanjanye kwa muganga, noneho dogiteri yatanyandikira amaso y'amarinete. Niko byagenze rero, ahubwo nagize ngo byaranabikubwiye. Oya ntabyo yambwiye, ahubwo birantunguye. Ndatunguwe kiwe, ntabyo narinzi, nta nubwo yampamagaye ngo abimbwire, gusa ndatunguwe. Ko mama twari tugukumbuye cyane, waberekanye ntabwo wabimenye. Ani bitese uraho nakomeye navuye mu gakomeye. Anike wamubonye mama? Naramubonye yarakuze. Ako urazi uzi ko umubyeyi abura akanya gato ugasanga umwana yarakuze cyane, no se ifite ibintu biga ugomba gukora. Mama ariko nawe warahindutse. Nahindutse Warayicyuki. So mubona se Wariyubuye. ari gusubira ubwana. Anike wanje inkumi yanje umeze mutese? Mama turaba mama inzu wayibonye? Nayibonye. Hano atari nziza se? Nziza cyane, ahantu ni heza, ntihagira uko hasa. Byose turabikesha umubyeyi wacu mama, nta wundi tubikesha. Nakoze gushima cyane, nakoze gushima. Nukuri ko nanjye ntabwo ntagize nawe abana banjye byanga bikunda, ngomba kubatuza ahantu heza. ariko sikuntu twishaka tuvuga ngo twibukira muri hanze, noneho nta kantu kinuze k'akavumbi tuzajya duhora dutorosha buri kanya, natwe tukwereka ko twabyishimiye. Nanjye ibi nibyo nari naragambiriye, ibi nari narabigambiriye, ndavuga nti byanze bikunze abana banjye nzabatuza ahantu heza hasa neza. Ariko mama ikintu nabonye, ikintu wishizeho byanze bikunze kirakunda. Ubushake gushaka burya no gushobora, ubushake nibwo bushobozi. Mama ariko rero nawe wari waratinze. Aya ntabwo natinze, byatewe n'akazi. Akundi kuki watinze mama? Reba waratubwira ngo uzaza ngo mu kwezi gutaha, ukwezi ukabura kwimuye. Narakwimuraga kubera ko nanjye niyo gahunda nabaga mpawe, ariko ukuntu narabakumbuye. Uretse ko ni akazi gakomeye kagiye kikagoye cyane, ariko narabakumburaga nkagira ikibazo gikomeye mu mutima ko mwana wanjye, cyane cyane ngatekereza abana banjye b'abakobwa. Wowe ntiwaba mpangayikishije cyane? Yewe se siko mukunda abana b'abakobwa, abahungu twebwe muradukunda. Reka mbaze nkubwire, burya iyo ugiye ahantu ufite umwana w'umukobwa ugena umutima uri ku mwana w'umukobwa. Nose umuhungu we ntabwo ari umwana? N'umuhungu yego ni umwana, ariko cyane cyane haba habaje umwana w'umukobwa. Yewe mama wanjye nawe mbina bavuga umwana, twese ariko turi abana. Turi abana ariko mumenye ko mu rutana nose uwashuka ntabwo yashuka Mimi cyangwa ntiyashuka Anike. Imishukirwe yawe n'imishukirwe ya Anike ntabwo ari imwe. Niyo mpamvu nahoraga umutima uhagaze uri ku bana banjye b'abakobwa. Nta kintu wabona nawe kuriyendeye rero, ugomba kuzamenya. Ugomba kuzamenya. Ndagushakira akantu. Anike mama uziko Anike twanasohokanye. Ariko Mimi yarabyanze. Urazi nari ngukumbuye hahandi ho gupfa. Narabwira ngo dusohoke nk'uko wajya kubikora bakabyanga. Tiwariraga?
Edi niwe wemeraga tukajyana Mimi yarabyanze. byari ikibazo kubimubwira. Erega Mimi buryo umwana mukuru burya aba ari umwana mukuru. Burya hari ibyo aba agatekereje. Akahita yanga se Ese ugatekerezaga iki mama? Hari ibyo aba agatekereje ariko byo mu mutima we. Ahubwo Mimi ngiye kubona mubonaga wagira ngo sinakubwira. Atamari ngereka mubwire. Mimi ahubwo impamvu yanga ko tujyana yashaka gusigana na wa mukozi wacu ngo ni Jacques. Ahubwo uvuze Jacques uranyibutse. Niko mama. Jacques ubundi ko yatinze bimeze bitano ibintu itari gupfa no mu rugo biyinzu shyashya. Tuzajya twikora amasuku tubivemo duteke tugere gute. Ko naherutse mufite telefone ko mwabonye atinze ntimumuhamagare. Rero Jacques rero yagiye atubwira ngo mama we ararwaye. Ubwo rero tugira ngo ni ukugenda akabasura agatongera ahite agaruka. Ariko twarategereje turayibona n'ubu ngubu nagaraje. Nyina yararwaye baramuhuruje ko nyina yarwaye byari ngombwa ko atinda. Byari ngombwa ko atinda. Nasi ko gatana naho bagaranga tubwire. Ikibazo buriya erega umuntu ajya guhamagara ariko afite umutekano. Nateka mubwira kubera ko mama warwaye reka tuzishakira undi. N'ubundi Jacques ntabwo yarabishoboye. Sugo na wundi mukozi wawe undi Jacques undi Jacques uramuzi wowe. Jacques ntabwo muzi. Ntabwo yarabishoboye. Aya Jacques mama Jacques akazi uko nasigangana noneho. Azakazi Jacques bya ntacyo bamuvugaho. Jacques azakazi mu bantu baza akazi burya. Jacques naramubonye. Wowe ushaka kumurwanya Jacques ntabwo muzi. Bagabonye abakozi bose twatunze kuno bagiraga batugoraga. Nubwo ni wowe umugora. Mama Nike ni wowe umugora. Jacques ni umwana mwiza nanjye nabihamya ni ukuri kw'Imana. Ndamwizera. Jacques ni umwana mwiza cyane aza akazi arubaha. Jacques akora akazi ndabizi. Ndamuzi arubaha Jacques sha. Ntacyo mama uzi ukuntu angira n'inama noneho. Ntiyatwicara akangira inama atitaye ngo ndi umwana w'umukire ngo ndi umwana wa nyirabuja. Akangira inama ibintu byinshi cyane. Ariko byarambabaje mbwiye ngo mama we ngo ararwaye. Icyo kikwereka umukozi ukora akazi nk'uwikorera. Ntabwo akora avuga ngo ndi umukozi ndi uw'ahandi ahubwo akugira inama akaba yayigira n'uyu agakora nk'uwikorera. Nuko turi kumuvuga Mimi adahari ngo mve no Mimi ibigwi amurata. Mimi nuko yagiye ku kazi nasa kuza bareka nafa ku kazi. Mimi uraza kumva. Jacques bakundana. Yaramukunze. Ntabwo bakundana. Oya uko mukunda nako nanjye mukunda. Wumvise ahubwo wowe reka ngugire inama na mama yumva. Ujye ukunda abantu bose. Wumvise abantu bose jye ubaha agaciro kandi bose turangana. Abantu bose turi banyunda. Umwana wanjye ndamukunze pe. Reka waribyaye. Niwakuguriye akandi. Ni wowe wakanguriye. Twarajyanye nyine na gashopinga arakamira ati nka musaza wanjye akira nkuremere. Nguhaga telefone nawe ujye kuri rezo. Urumva utaribyaye. Nzamugurira akantu. Nzamugurira akantu. Muzamushimire pe. Nzamushimira iki kintu kirashimishije. Kinyeretse ko atihugiraho. Natwe abadutekerezaho reka. Yabaye aho utaruri reka. Waragiye. Ahubwo atinze kuva ku kazi. Atinze kuva ku kazi ngo abatekereza bene nyine. Kabisa. Mwana mwiza cyane. Atinze kuva ku kazi ngo rwose ubanze umushimire turi kumwe. Imana ihabwe icyubahiro. Kandi urishimye cyane rwose. Karanezerewe. No kuva tugeze muri iyi nzu noneho. Ubu za nshuti zanjye zose navuga. Sindi kubibona se ko ngiye kuzituma. Kujya bamagara inshuti zanjye zize kunsura. Noneho nikandagira. Sindi kubibona ko munezerewe se. Noneho tuvuge ko turi abana ba boss nta kibazo ko ntuzasuzugure nuze wa mukozi ngo nuko ngo twimukiye mu nzu igize irenze. Nyine agomba kunyubaha. Agomba kubaha birenze kwa kubaha se. Ntabwo yanyubaha. Rego uraza udahari mama. Ugasanga reka banyigijeyo ngo ngiye ngo ndi umutesi ngo namenyere bya bindi bya mama. Mwana waragiye urahera ariko. Nyine ntabwo biba byoroshye. Ni kwa kundi ni ibibazo umuntu aba yibereye. Ntakiragiye cyose mwana uragera ukamara cyagiye cyose koko. Ubu nyine wowe impamvu ntabwo bizi ko iyo udahari mani kuba hano rugo badibo byatari. Sinabwo nanuze nabwo bari barangase. Sora twavuga niki kuko nawe kubizi. Byahino by'abakobwa nawe ntabwo biyoboye subize se. Ko nabavandimwe bawe nabyo byo byibuka. Nyine ndabyumva ariko nabuze nk'umucama yanjye nkaho koko urumva niba naho ikintu gikomeye. Nyine birumvikana ariko nanjye nari mfite ibintu byinshi byo gukemura. Muse Mary wasanze ameze atese. Nyine ariko tuna ararwaye ari neza cyane ariko arimo aragenda yoroherwa mu gahoro.
kundi pe. ese ko nyine navuze ni aho kugira ngo nyine akazi kanyu namwe gapfe ko nari mbizi neza ko ngomba kuzana ko mugakora ko nta Wahise- muntu kugakora wahise ujya uwikoza yobora batrikaze udufashe. iyo vuba vuba nanjye nzamuka ubuze ubundi nkomeza akazi Anye mba ndi gutwika karitsiye byahata. ubusubize Muri iyi karitsiye twimukiye umva ye. Se nkora imiti wa kintu. Byihorera. Ntabwo bizi bo. ariko kandi we njya nkubwira Yekise. Ubasima nanjye ariko ndabizi. Nanjye nyine korana ubwenge nyine subize se nanjye ko ndi niga nyine aho ngaho. Kiramo ubwenge man. wibeshya nyine ugakora amakosa Nyine inama zawe ndazumva sibyo se ariko naye nyine kiramo ubwenge. Kwaje nyine nawe subize se ariko cyane ari ribi bwanjye se mwana. nta ribi nyine ariko Uragesha wamaze igihe kinini ndababara wa muhungu reka ngubwire. ariko nanjye tunumvaga nyine bitoroshye kuko Cyane kimaze kugundura n'igikara. byatari mu Cyaro banza ari cyo imana byatari. Siko namaze guhinduka. Wavuye hano utukura nk'urunyanya nande barakone sigaye bimeze. sha wahora n'iki mwana Ariko nyine mbere yaraje agomba kukondora. Sibyo se? Mbere yaraje. Rero ngaraje. Yaje ryari? umuhungu wanjye Jacques uraho uraho neza Mama mbonye Jacques. uraho cyane Muraho neza. amakuru Jacques ni meza warabuze ntabwo ari cyane warabuze nageze hano bambwira ko mama yarwaye ko bagutumiye ko mama yarwaye nuko ameze ati mama nyine araho araho n'uburwayi butamworoye na gatoya ariko gahoro gahoro ubona wenda hari icyizere ko ashobora kuzoroherwa ariko yagiye mu bitaro yagiyeyo ariko yavuyeyo nyine bari mu rugo niho arwariye Ase mu imiti ariko ja. icyizere cyo kirahari kirahari uko biri kose wenda abaganga batubwiye ko ashobora kuzakira kereka bibaye iby'umwaka wenda ariko ubundi ntabwo bikaze cyane ku buryo atazakira yego Ariko mazi bari kukwereka Jacques mama watarwara kuntu yari ameze. Yabonaga ari umuntu wishimye ubyibushye wabaye umusenodere kuntu yabaye yashizemo kwera guhangayika. bakubwiye ko mama yarwaye we wabyitwaramo ute Ko nyine umubyeyi w'umuntu byagiye. burya ni umuntu ukomeye bamaze kubwira ngo mama ararwaye byonyine ni ugushiramo nyine kuko utakaza ibyiringiro ugatakaza icyizere mbese ukagira ibibazo umutima ugahagarara ariko ntacyo ngo wumva yorohewe Imana ishimwe uko biri kose azakira icyizere cyo kirahari ko azakira nageze hano barabimbwira nsanga akazi karapfuye bambwiye ko wagiye kubera izo mpamvu ndavuga ati bihangane bakora ibyo bashoboye oya ariko naje nta kibazo byari byapfuye buriya bizajya ku murongo Ariko Jacques kuva yaje ubu ngubu wenda hari icyo yizeye. nawe ndakwizera rwose uri umwana icyo nzi cyo uri umwana mwiza rwose nubwo gushima umukozi bimutera kwirara ariko ntabwo byatuma ntagushima kuko ndakwizera oya nta kibazo ariko ntuzirare ngo nuko ngushimye oya ntabwo nakwirara kuko nzi neza ko Aba Jacques ni umwana mwiza pe. Nawe uzabibona Jacques ni umwana mwiza. ndabizi sinagiye mbibona se Nuko arimo twiganira nyine anyibwira amakuru y'iwabo mu cyaro ukuntu bimeze nyine. Ukuntu asize bari guhinga. usanze ba Edi baravundaguritse imirimo yarabishe ariko ntacyo naje ariko ibintu byose birajya kuri gahunda abo numvise inkuru ko umubyeyi yakize ari koroherwa kandi nawe nkaba nkwizeraho gukunda akazi ikibazo cyo nuko ukora ntawe ugukoresha wikoresha oya nta kibazo Imana ishimwe ko byose bikemutse rero sinirwa ngusezera turi kumwe oya nta kibazo ko naje se noneho mpari turi kumwe kandi ndakwizera kuraje yakoze cyane sawa Si Jacques. Mvuga nyimba shyiramo akantu iyo mama hari. Yumva yari tuvuga ati Jacques no mwana ako ari nkanuze nka niko hari. Nuguhita bisenya byose ngo Jacques ngo fungo byinshi ariko mva smara yo uzaje ngurana n'akantu ndanakwemera umva kuntu mbite bishyiramo akantu tu Jacques n'umwana mwiza. Handi gende ine ariko ntabwo tubanye neza subiza tubanye neza ndabyemera. Ori yo myanje mwana nago nagupfushiriza. subiza ko mba nkurikije tubanga byinshi cyane man uramutse ubivuze none ari nk'ibyo nkora mama abimenye. Sha wallahi reka ngubwire sinzi pe ntago naramwa n'urugo wareba ibyo ubona cyangwa ari nka nikubimenye ntago namukira sawa nyine ngo rero na urumva kuko biri kose hanyazajya mama nazajya azanze yamita nambikamo akantu nyine kwaje ntabita ubyumva
Imi iri gute se ndaza akazi bananiwe ariko umunaniro uranyishe byatari niremutese cyangwa turebe neza nyine nta kibazo mbese inza Yesu watinze ariko uyu munsi natinze kubera akazi kenshi uzi akazi kari hariya bitoroshye hari akazi gateye ubwoba mama nyine nawe hari ahantu yagiye bagiye kureba ndetse abakumbe n'abantu benshi cyane nyine bagiye ngo kubasura baza amakuru yabo ukuntu bameze nyine dore ko nyine ari nk'aho ari mushyashya nyine natwe aracyari mushyashya inaha atari ariko mushyashya namwe rwose mbese reba iminsi yari amaze adahari gusa ngo atari mushyashya nyine kuko ni mushyashya urebye ni mushyashya rwose cyane nta birenze nonese njye nta n'igikamyo cyakameze cyagize ameze neza imeze neza hasi nini ese ntabwo uri muvugisha none amuhamagara ye turavugana nyine nako nayinganya ntabwo nzi ukuntu yiriwe nyine njye mbona uriya muteka nyine ari umwana mwiza nimuvugisha se nzi ko naringamye ari kumuvugisha gute nyine mbere yo kuryama nyine mbere yo kunywa namuvugishije wenda aya masaha maze reba nabanje kujya kureba muvi maze kureba muvi ndarambuka mpita n'ikiganiro rwose urumva nyine kugira ngo umenye amakuru yiwe ameze neza nase nabaje akariwe mbajije amakuru ye nayabaza nti kariwe ubu yazi ahubwo wakamenye we mwirirwana ntakwirirwana se wowe igisusu uko ubizi uzi ko nirirwa ahangaha mba nagiye mbyuka saa 12 ngenda nkasanga saa moya saa mbiri ariko nanjye nazi ariko utazi iki wowe na Jack niyo mpamvu mbikubajije mwana nkubaza amakuru yiwe ushatse kuvuga iki se ushatse kuvuga iki ntabwo wowe wayoberwa amakuru ya Jack ntayoberwa neza ndasubiye amakuru neza y'inyabaza mimi uve se impamvu njya kubaza aso na Jack nakina umupanga mubugi wowe na Jack nakina umupanga ushatse kuvuga iki ese ubwo ntabwo uri umuntu mukuru ntabwo wumvise ibyo mba nkubaza dupanga iki se ngira business ngirana nawe Jack uramukunda ese namukunda nyine ndamukunda ariko ndi kuvuga urukundo nawe urwo ngurwo utayobewe umukunda si uruzi se ntarwo nzi hari utuntu mba mbona agiye tutubomaza ukuntu mbona harimo akantu we hagati na Jack wenda sinzi ubwo wenda naribeshye mba ndeba ndazi ushobora kuba waribeshye nibyo ntibishaka wambwira ariko ko Jack ni umwana mwiza mbwibyo ntazi ibi bintu biri hagati yawe na Jack nanjye ntabyo nzi gusa nabibaza nde nabibajije nini yibaze nawe yibaze nawe imerega niba wibajije kuko nyine nanjye mbona arimo ikintu nubwo ushaka kubinyenga wanga kubimbwira ubundi muri anyete Jack umeze biteze kumbona wihugiye hose byari ngombwa hari utuntu nari ndimo ndumva warimo wumva uduki ni amakuru nari ndimo ndumva kuri radiyo numva nyine ko hirya no hino biba bimeze twakwicarana se hano twicarane tube tuganiraho mumbwira n'amakuru yawe ariko kumeze bite usanga turi neza kutete cyane nyine biba ari ngombwa nese ugira ngo njye nsakuza ndi mu nzu jyenyine ndikora televiziyo nkarambirwa ntunaze nibura ngo turaganire ntukeneye kuganira nanjye njyewe nawe tuganire se tuganire nyine
kwitwara nanjye ni ikibazo koko nta birenze nyine ndabyumva tugomba kuganira ariko noneho maze noneho wa murumuna wasanze njye nawe twicaye muri salo turimo turaganira twahuje urugwiro noneho namenya abansukaho isafuriya ya marike yakugira ate se ariko uramutinya Anike uramutinya Anike ntabwo umuzi wowe ushobora kuba umwitiranya ubundi anari hano urabizi ntabwo nakwirirwa nza muri salo rwose oya jya ubaza ariko nta kintu bitwaye ko mana yanjye kuza muri salo nta kintu bitwaye ntukagire urwikekwe urebye kano gatwe kanjye ko kangana ubona nkwiye kujya nkuzuza inguma ko zigiye ari nyinshi nazashiduka kashize ubwo se ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko nyine ndashaka kujya murananduranya na murumuna wawe nawe rwose uzi ko tujya hanze nta gihari ni njye ubizi ntacyo yagutwara ariko burya umutinyira ubusa n'ubu ngubu asanze wicaye hano iruhande rwanjye yarangira ate cyangwa yakugira ati ariko ntukagire ubwoba yego ko mana yanjye Anike niwe shora igitangaza rwose umuntu nkawe ujye yihagararaho kigabo upfa kigabo biterwa n'aho umuntu yihagarara ahari ntacyo yagutwara rega hano ni iwabo kandi burya bajya bavuga ngo inkoko iri iwabo ishonda umukara ntacyo bivuze ibyo ngibyo ubwo rero nshobora kwisanga wenda navuze ibitari ngombwa cyangwa se nagiye aho ntakwiriye kujya ugasanga ndabizize oya ariko shana ntukagire ikibazo pe ngo uhangayike ngo Anike ngo ibiki n'ibiki uriya se uzi ko igitangaza iyi nyine rero niyo mpamvu byo kwirinda ibibazo ndaza nkafata agatelefoni kanjye nkicara ahantu nk'aha ngaha njyenyine nkaba numva aho tuziki n'amakuru atandukanye hirya no hino n'ujya ubona ndi jyenyine mu nzu ugeze unganirize nta kintu bitwaye ndetse nanjye uranyishisha aha nsanze hagusanze se ni nyir'urugo ni nyir'urugo se aha ariko ubundi bite byawe ni byiza none se hari ikibazo nigeze kukubaza ariko ntabwo wigeze usubiza ngewe wambajije ikibazo ko ntakibivuga ikibazo nakubajije kigira giti ubundi urankunda njye ndagukunda ngewe ndagukunda yego nawe ariko ntacyo bipfana ariko urantinya none se kuki utansubiza isi ibyo uvuga ikibazo wumvaje kiba kindenze kivuga pe ibaze noneho umukozi wo mu gikoni wirirwa yoza ibyombo yakundanye n'umwana kwa bosi uretse ko n'igitangaje kirimo ahubwo uzihangana iryo jambo ntuzongere kurivuga kuko hagize n'ukumva muri kino gipangu urivuga menya bahita banterura bakanjugunya bakanjejeho igipangu nkahita ngwa inyuma yacyo ntabirenze ariko ahubwo niba unshakira amahoro nkundiye ntabwo wazajya ubimbwira wowe mbwira ko nkunda ibindi bindekere njye ndagukunda mbwira ko nkunda ibindi bindekere ibindi nijye bireba ntabwo ari we bireba